mfite message mbazani imana yampaye yashyize ku mutima wanjye ngo mbwire abanyarwanda n'abanyarwanda kazi munyemerere kandi iyi message muyumve umuntu ugiye kubaho neza ni umuntu uzayumvira unyemerere iyi message uyumve unyemerere uyakire kuko imana yambwiye ngo nze nyibabwire abanyarwanda abanyarwanda kazi bantu muvuga ko mukunda imana bantu mukorera imana nimuyumvira muzamara imyaka yanyu mu byishimo imana yambwiye ngo nimuyumvira mukayikorera mugakora ibyo ishaka nibwo muzabaho unyemere wowe umvise iyi message niba ushaka kuramba umvira imana ndagira ngo nkubwire message nakuzane n'ukomeza gukora ibyaha nzaramba uzapfa ni wowe ufite urufunguzo rw'ibyo wavuganye n'imana ni wowe ufite gutebutsa amasezerano yawe ni wowe ufite kwihutisha iby'imana yavuze singa everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuranegwa gusenga uzaneshwa senga gusenga ni byiza ingabi tukingira gusenga bikingura ijuru tujye gusenga reka ngusuhuze nshuti ya gusenga everyday nizere ko mumeze neza mu bisanzwe muri kumwe na Jemana Kiza Edouard abari mu Rwanda shalom abe muri Afrika shalom mwese mumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge turakunda ni gusenga buri munsi nusenga uzanesha ariko nonego no gusenga uzanesha senga abari ku mugabane wa Burayi shalom turabakunda abari ku mugabane wa Aziya shalom turabakunda abari ku mugabane wa Amerika shalom turabakunda abari ku mugabane wa Oceania shalom turabakunda tubahaye ikazi kuri gusenga evide nkuko mubona kuri kamera za gusenga yitwe kumwe n'umukozi w'Imana watangira wibwira abantu unabasuhuza ndabasuhuje mu izina rya Yesu nitwize Imana Rusi Imana iduhana umugisha ego watangira usenga Imana Rusi uri Imana data wa twese rero urakiranuka uri Imana y'amahoro uri Imana yo kwizerwa ndagushimiye kubwa iki gitondo cyiza gitondo cy'umugisha yo wagize neza kuturamutsa wagize neza reka rero ineza yawe ikomeze twomeho kandi yome ku muntu wese kunda umuntu wese ugukorera umuntu wese ukubaha abone ineza yawe girira neza rero abantu bose bagutegereje ineza ubabaye umuhumurize ushonje mana umugaburire umuntu wese ubuzakaza umuhakazi iki gitondo cyiza cy'umugisha wabuze kwagira mana umugenzereza umucira inzira buri wese irari rye rihazwe nawe ngabo bana natwe ni mu izina ryawe tusabye twizeye witeka imana amen mukozi w'imana kazi turakwakiriye kuri gusenga everyday murakoze cyane imana ibahe umugisha amen murakoze nari maze kuvuga ngo nitwa uwizeye imana rusi yego nifuje rero cyangwa se mfite message mbazani imana yampaye yashyize ku mutima wanjye ngo mbwire abanyarwanda n'abanyarwanda kazi munyemerere kandi iyi message muyumve turasoma muri Yobu 36 umurongo wa 11 wonyine reka dusome mu izina rya Yesu hari ijambo rivuga ngo nibayumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo amen reka dusubiremo nibayumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo amen imana ishimwe hanyuma message imana yampaye kubagezaho muri iki gitondo yambwiye ngo mbabwire ko umuntu uzarama ni umuntu uzayumvira umuntu ugiye kubaho neza ni umuntu uzayumvira imana ishimwe umuntu ugiye kubona ibyiza ni umuntu uzayumvira unyemerere iyi message uyumve unyemerere uyakire kuko imana yambwiye ngo nze nyibabwire abanyarwanda abanyarwanda kazi bantu muvuga ko mukunda imana bantu mukorera imana nimuyumvira imana ishimwe nimuyumvire muzamara imyaka yanyu mu byishimo kandi ngo muzamara n'iminsi yanyu muguwe neza imana ishimwe reka tuganire kuri iyi message iyo umuntu yumviye imana ni urufunguzo kubana nayo cyangwa se go kurambana nayo iyo umuntu yumviye imana agakora iby'imana imubwiye ni urufunguzo go kuramba iyo umuntu yumviye imana agakora iby'imana imubwiye imana ishimwe ntabwo abaho nkuko abandi babaho turaza kureba abantu bumviye imana uko byabagendekeye n'abantu batayumviye uko byagenze ndagira ngo nkubwire ngo
uri kunyumva nona ndayankubwire ngo umvira imana kandi uyubahe nico cyonyine kigiye kuzatuma ubaho imana yambwiye ngo nimuyumvira mukayikorera mugakora ibyishaka nibwo muzabaho niko kubaho kwanyu mbese wowe ubyumvise wowe wumvise message ni wowe uri buze kwiha uburyo bwo kubaho neza wumvira imana hari abantu turebye muri bibiliya abantu imana yagiye ituma bakayisuzugura ntibakora iby'imana yababwiye hari umugabo witwa Yona Yona imana yaramubwiye ngo agenda burire ubwoko bw'Ineneve agenda babwire ko bababaje imana agenda babwire kuko imana ibabaye kubera ibyaha bari gukora Yona hakugira ngo yumvire imana ajye Ineneve ajye kuvuga iby'imana yamutumye aho yigiriye inama mbi agitarushishe mu kugitarushishe kwa Yona ntabwo byamuhiriye kuko imana yari ibabajwe n'ubwoko bwayo buryo bari gukora ibyaha buryo bishwe n'ibyaha buryo bameze iyo hanyuma Yona ntiyakora iby'Imana imubwiye ariko adakoze iby'Imana imubwiye Imana yaramuhanye ndagira ngo umubwire ngo rero witegereze ibihano by'Imana ahubwo nyemerera ukora iby'Imana iri kugusaba nyemerera ukorera Imana nyemerera wumvira Imana nyemerera ugende mu nzira Imana iri gushaka kugendamo Imana itugirire neza kandi Imana idufashe Yona aragiye agitarushishi aragenda yibwira ko hari Imana hari itari bumubone ngo aragenda ajya mu nkuge ajya kwambukana n'abandi ariko ntiyamenya ko agiye kubateza ibyago ntiyamenya ko agiye kubateza umuraba ageze mu nkuge bageze mu nyanja yaremera umurabo bamwishi hanyuma ngo abo bari kumwe ngo bakore ubufindo hanyuma ntutegereze ko Imana iri buze gukora ubufindo ngo bugufate wowe iyarure bigishoboka iyarure Imana utarababaza Imana ngwino utarayibabaza ngo Yona ukuntu byamugendekeye byamubereye ngo ubufindo bwaramufashe noneho bumufashe aravuga ati baramubaza bati ariko Yona tubwize ukuri niki cyabiguteye niki cyaguteye kuza muri ubu bwato cyangwa se kugeza muri inkuge ukaduteza ibibazo Yona aravuga ati uko biri kugenda kose kujya kutimenya nabyo ni bibi namaze kumenya ko ari ngira guteza ikibazo namaze kumenya ko kuberanye ni munkuremo munjugunyemo muraza kumera neza Yona ngo bamukuye mu nkuge baramujugunya bamujugunya mu nyanja inkuge irahagarara ageze mu nyanja urufi rurarumumira muzi neza yuko Yona yamaze iminsi itatu n'amajoro atatu mu nda y'urufi Yona Imana yaramuhanye ndagira ngo iki gitondo gushishikarize nyemerera wubaha Imana iyo umuntu yumviye Imana arya abandi bashonje iyo umuntu yumviye Imana abona akazi abandi bakabuze iyo umuntu yumviye Imana abaho neza mu buryo butangaje agira ubuzima bwiza iyo umuntu yumviye Imana araramba ararama iyo umuntu yumviye Imana nta kintu na kimwe kimutera ubwoba kuko iyo yumviye igenda ikuganiriza igenda igushurira amabanga utaruzi iyo yumviye Imana igendana nawe mu buryo butangaje hanyuma ndagira ngo unyemerere wowe wumvise message niba ushaka kuramba umvira Imana nta kindi kintu kizatuma ubaho nta kindi kizatuma ugira ubuzima bwiza nta kindi kintu kizatuma umeregwa neza uretse kumvira Imana nyemerera wumvira Imana mu bantu bagiye bumvira Imana bagiye babaho neza mwibuke ko Imana igihe kimwe ibwira Aburahamu iravuga ngo fata umwana wawe ugende umutambe mu by'ukuri ndagira ngo ubwire ufite umwana umwe umuntu akavuga ngo ugende umutambe ndagira ngo ubwire ko ntago wabasha kubyakira none ntago wabyakira vuba ariko yaramufashe aragenda ajya kumutamba ngo bari mu nzira bagenda umwana yabaje se aramubaza ati se papa kumbona inkwi nkabona mbona igitambo igitambo turi bubuze gutamba kiri he Aburahamu aramusubiza ati nituhagera Imana ishimwe nitugerayo Imana iraza kwishakira iki igitambo kubera kwizera Aburahamu yarafite kubera kumvira Imana yumva igitambo nagira ngo ubwire umva mama umvira Imana ubwo buzima urimo Imana iraza kwishakira igitambo izo mpagarara urimo Imana iri bwishakira igitambo ayo makuru urimo Imana iraza kwishakira igitambo hari ukuntu umuntu ajya yirwanirira akirwanirira akavuga ngo ubwo Imana yabwiye akazi reka nyure muri izi nzira reka nce mu buraya ugaca mu buraya kugira ngo ubone ako kazi ukirwanirira ariko reka ndagira ngo ubwire umva papa wari kunyumva wowe umvira Imana kora ibyo Imana ishaka gukora Imana iraza kwishakira igitambo uraza kubona akazi Imana ishimwe Imana ihimbazwe uraza kubona akazi uraza kubona ibyo ukora uraza kumeregwa neza kubera kumvira Imana ngo niba ushaka kuyumvira niba ushaka kuramba niba ushaka kubaho niba ushaka kumeregwa neza nyemerera wumvira Imana kora ibyo Imana ikubwiye kora ibyo Imana ishaka nyura mu nzira zitunganye hari abantu benshi tujya tubona ukabona umuntu araje akajya hari agashima Imana ngo ndashima Imana ngo yampaye akazi ndashima Imana yampaye imyenda ukabona umuntu ari aho urugero nk'umumama yambaye ibazi hariya yambaye neza arasa neza ariko mu by'ukuri agashima Imana ngo yampaye ibazi ariko iyo bazi itaravuye ku Mana itaravuye ku Uwiteka wowe ukirwanirira ukanyura mu zindi nzira ugakora ibyaha ibyo ntabwo ari iby'Imana ishaka ndagira ngo nkubwire mesa
message nakuzana ni ukomeza gukora ibyaha nzarambu zapfa ntabwo imana igirinda umuntu utari umumaro ntabwo uzarama uzapfa ariko ni wumvira imana ugakora ibyo imana ikubwiye uzarama uzabaho neza kandi imibereho yawe izahinduka kubera iki kumvira imana kubera iki kubana n'imana iyo umuntu yumviye imana akagendana nawe igenda hari ibintu umuntu abatazi imana igenda imubwira waburyamye imana ikagusura waho wicaye imana ikagusura waho ugenda imana ikagusura kwako wayumviye najya ngo ngutangarize ngo komeza wumvira imana mama komeza iyo nzira papa komeza iyo nzira musaza murumuna wanje wewe watangira urugendo wewe watangiye gukorera imana wicogora wicika intege wigira ibintu bikuvana ku mana wowe yumvire nuyumvira uzabaho neza nuyumvira uzanyura abandi batari kunyura nuyumvira uzakirira abandi bari gupfira nuyumvira uzarama imisi yawe yose yo kuba uzabaho neza tekereza imisi usigaje iyo umaze urayiza ariko isugaje ntago uyizi niyo mpamvu kwe kumvira imana kugira ngo imisi yawe yo kuba usigaje izagende neza imana itugirire neza kandi imana idufashe nari nkuzaniye iyi message imana yarambwiye ngo ugende umbwirira abantu banje ubabwire ngo nibanyumvira kankorera imana ishimwe bazabaho imisi yawe yose yo kubaho bazabaho banezere naho haba ibibazo umvira imana ntumenye uko bigenze nubwo hazi intambara umvira imana ntumenye uko imana izirwa imana igirwanirira abantu bayo bayumvira ntabwo imana ishobora kukureka hariya ngo bagusekere gute se kandi uyumvira ntabwo imana ishobora kukwihorera ngo uhure n'akagure n'ibibazo kandi umvira imana umuntu wese wumvira imana azabaho neza kandi azabaho mu munezero azarama mu gihe abandi bazaba bari gupfa bakenye kwa uzarama mu gihe abandi bazaba bashonje wowe uzarya mu gihe abandi bazabambaye usozambara mu gihe abandi bazaba babuze akazi wowe uzakabona mu gihe bina abantu bazaba bashobewe byabayobeye wowe ntago uzashoberwa kuko wumvira imana ni wowe ufite urufunguzo rw'ibyo wavuganye n'imana ni wowe ufite gutebutsa amasezerano yawe ni wowe ufite kwihutisha iby'imana yavuze ni wowe ufitemo uruhare kugira ngo bisohore nuko uri bukomeze kumvira imana witesuka imana ishimwe wica mu nzira zindi wica iburyo cyangwa ibumoso oya reba ku musaraba byo wavuganye n'imana izabikora kandi izabisoza imana ishimwe hari ibintu imana yagiye itubwira twabonye kubera twayumviye hari ibintu imana yagiye hari aho imana yagiye itubwira izatugeza yatugejeje kubera kuyumvira hari aho imana yagiye itubwira izatwicaza yatwicaje kubera kuyumvira hari aho imana yagiye itubwira hari ibyo imana byinshi yagiye itubwira izakora yagiye ibikora kubera twayumviye imana yajyaga imbwira amasezerano ikambwira ngo rusi nzakugirira neza simbishyikire hari igihe imana ikubwira ibintu ukumva ntabwo uri kubyumva ariko najya nkubwira ngo wongere wumve ko imana itabeshya wongere wumve ko imana iri bugufi bwawe wongere wumve ko imana haleluya imana izakugirira neza nk'uko yawe bivuze wikiyandurisha mu byaha wijya gukora ibyangwa n'amaso y'imana wivuga ngo hariya ngo hari indonke ngo ndaca gutya hoya umva mukobwa niba waravuganye n'imana yitegereze we yumvira uyitegereze urugo yakubwiye izagubaka ibyo imana yavuze byose izagira uti izabikora kuko wavuganye n'imana wavuganye n'itabeshya njya kukwibutsa iki gitondo ngo ongera wumvira imana ongera amaso yawe uyahange ku mana ongera amatwi yawe uyategere wite gukora ibyo ikubwira imana ntabwo igibeshya imana iyo ikubwiye ikintu ukagikora ibyo yavuganye nawe irabikora ariko iyo ikubwiye ukayisuzugura ishobora no kuba ibyo mwavuganye ishobora no kubihindura imana yigeze ihamagara umugabo witwa Mose imana iramuhamagara imana ishimwe nta muntu wavuganye n'imana nka Mose byagezeho Aroni na Miriyamu bagira ishyari kuri Mose kuko avugana n'imana ngo bamugirire ishyari igihe kimwe ngo Mose arongoye umugore baramunegura baragenda ngo baricara baramunegura baravanga ariko ubundi kuki yarongoye uriya mugore baravanga ariko ubundi Mose kukishyira imbere ubundi kuki ahora avanga imana iravuze kuki ahora avanga imana iravuze niwe imana ikunda wenyine ni ukubera iki ngo imana iri mu ijuru irababara ntabwo imana ishobora gutuma inama z'abanzi bawe zigerwaho kandi uyumvira ikore ko ishoboye kose ikakurwanirira ikore ko ishoboye ikakuvuga ngo imana yicaye mu ijuru ngo irabyumva ngo yumva bari kunegura Mose ngo imana ngo irabatumira itumira Miriyamu na Aroni mu ihema irababwira ngo muveho hano ngo irabicaza irabaza ngo ninde babategetse kunegura umugaragu wanjye Mose irababwira ngo mu bantu mvugana nabo nkundana nabo buriya arimo kuruta uko mwebwe navugana namwe
Numve kumvira Imana ukuntu ari byiza. Numve gukora ibyo Imana ishaka ukuntu ari byiza. Bituma Imana ikuvuganira. Irababaza ngo n'uburakari bwishi ninde wabategetse kunegura umugaragu wanjye ngo barangishe ngo ako kanya ngo Imana ngibasiga muri iryo hemera soka niko bibiliya ya ngo hanyuma ngo Mose abonye ukuntu babaye ngo asubira kuwiteka kubatakira abango Imana bababarire. Ndajya nkubwire ngo iyo umuntu akoze ibyo Imana ishaka Imana iramugwandira. Amen. Imana ntago ishobora gutuma abanzi bavugiriza impundu kunesha mama. Ntabwo ibyo wibwira ni byo Imana yibwira birarambye ngo imigambi y'abana b'abantu so Imana. Ubaha Imana, umvira Imana. Niba ushaka kuramba, niba ushaka abana bawe bagira ubuzima bwiza, umvira Imana. Nyakunda kuba ngo abamama, nkunda kwigisha abamama nkababwira ngo umva abamama. Mwebwe muri abantu bakomeye, muri murinda nkuba, muri na nkuba na kantu bashyira ku nzu cyangwa hehe kugira ngo inkuba itazakubita. Uko niko umuntu usenga, uko niko umuntu w'Imana abameze. Abantu b'Imana, umuntu usenga, umuntu ubaha Imana, umuntu ubukomeye, abari umurinda nkuba. Icyo avuze, icyo asabye Imana, Imana iragikora. Imana iramwumvira nawe yayumvira. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Ndagira ngo nongere mbashishikarize kubaha Imana. Kubaha Imana harimo inyungu nyinshi iyo umuntu abikoranye umwete. Kubaha Imana harimo ibihembo. Imana ishobora kukubwira ikavuga ngo nzakugirira neza agashira imyaka myinshi. Ariko ntabwo Imana ijya yibagirwa ibyo yavuze. Ntabwo Imana ishobora kwibagirwa icyo mwavuganye. Igihe kiragera ikuka ko yavuganye nawe cyane ko yavuze ngo ntago nzahora mbabaza abantu banjye iteka. Hari igihe kizagera nkagira ibambe. Imana igirira ibambe abantu bayubaha. Imana igirira ibambe abantu bayumvira. Imana ni Imana nziza. Imana ni umukozi w'umuhanga. Ongera ukunda Imana mama. Ndonogiye kugukundisha Imana. Wowe uri kunyumva, uri kumbona, ongera ukunda Imana kuruta ukunda ibindi bintu byose. Ongera wumvira Imana. Ijambo ry'Imana ntabwo ribeshya kandi ijambo ry'Imana cyanditse mu ijambo kijya gisohora. Nusoma ijambo ry'Imana ukagizera, nusoma ijambo ry'Imana ugakurikiza ibyaryo, nusoma ijambo ry'Imana ukubahiriza amategeko yaryo, ntacyo uzaba. Imana izakurwanirira, Imana izakuneshereza, Imana izakuvuganira, Imana izakugeza aho utatekereza kugera. Abantu bagiye bubaha Imana bagiye bagira iherezo ryiza. Wibuke Yosefu yubashye Imana, ayubaha abantu batari. Yosefu yari ari kumwe na nyirabuja bonyine mu nzu, nyirabuja aramwifuza. Yosefu aravuga ati hoya mu bidatabuja yamayo wenda agurimo, hari ibintu yandidishije ariko we nagurimo. Ntagira ngo ushishikarize mwubaha Imana. Yosefu yubaha Imana ati ntabwo bishoboka ko naryamana nawe. Yosefu arakiranuka, akiranuka abantu batamureba, ariko yibuka ko Imana imureba. Ujye utinya ko abantu ntabwo bakureba, ariko utinye ko Imana ikureba. Uyumvira kuri ibyo Imana iri gusaba, ukora ibyo Imana ishaka. Yosefu ngo aranga, ariko kuko Imana ari imufiteho umugambi mwiza. Ubundi umuntu Imana ifiteho umugambi arageragezwa, aca mu bintu bikomeye, araruha aca mu bigoye. Ngo Yosefu igihe kiza kugera, ibyahowe nabyo murabizi ni byinshi, ntabwo twajya muri detaye. Hano hanze hari ikinyoma gifite ibimenyetso, umuntu arakubeshyara agashyiraho n'ibimenyetso byerekana ko icyo kintu wagikoze kandi abeshya. Imana itugirire neza kandi bikagufata, umva ukamamara ugaseba. Ibyo bintu ari ukubeshya, ariko iyo wubashye Imana ibona ko ibyo bintu bakuvuga atari byo, Imana irakurwanirira ikugeza aho yateganyije kukugeza, igushyitsa aho yateganyije kugushyitsa. Niki kiguteye ubwoba? Humura, wowe Imana, ibindi byose Imana izabikora. Umugabo waje aririza, hari abantu twagiye dusengana nabo barira amarira y'ingona, akarira atari uko gukunze, akarira atari uko ababajwe n'ibikubayeho, akarira atari uko bimurimo. Umugore arira amarira y'uburyarya, abwira umugabo ati wa wundi wazanye n'utinyutse kungira gutya. Ariko kandi abeshya, hari abantu bajya barira amarira yo kubeshya y'ibinyoma, abo bantu tujya tubabona. Ariko mama, reka nkubwire, naho bakuririra amarira y'ibinyoma, ariko wubaha Imana, Imana izabigucishamo, zabicamo neza. Uko bakugenza kose, Yosefu byarangiye, habaye umuyobozi, minisitiri mukuru, kubera ko Imana yari imufiteho umugambi. Ariko bikurije kumvira Imana, nyemerera uve mu bintu urimo, wumvira Imana. Imana izakugeza aho yateganyije kukugeza, Imana izakugirira neza. Ukunsa ukumbona nambaye gutya nuko numviye Imana. Njye ndi mu bagore bagize umwenda umwe, ubundi aba ku bantu banzi nitwa kari kamwe. Imana ikajya imbwira ngo nzakwambika rusi, ariko kubera kumvira Imana, Imana yaranyambitse, yakoze n'ibindi bintu byinshi. Nyemerera wumvira Imana. Niki kiguciye intege mama? Niki kiguciye intege papa? Niki kiguciye intege musaza mukuru? Niki kiguciye intege? Nyemerera wumvira Imana. Niwumvira Imana uzabaho neza, niwumvira Imana uzaramba, niwumvira Imana nta kintu na kimwe kizagutera ubwoba, niwumvira Imana ntuzakorwa n'isoni. Ntabwo abantu bumvira Imana bajya bakorwa n'isoni. Ninde wabikubwiye? Ninde wakubeshye ko umuntu wumvira Imana akorwa n'isoni? Nta muntu wumvira Imana umwara. Hoya, nyemerera ukomeze wumvira Imana. Ushishikarize ukomeze wumvira Imana. Wumvira Imana nibwo uzabaho neza, wumvira Imana nibwo uzaramba, wumvira Imana nubwo ibyo wifuza uzabibona, wumvira Imana nibwo uzagera kure, wumvira Imana, Imana izakukura kure sikari kugeze ku yindi.
Imana ni nziza aha abantu batifuza kugera Imana izaho kugeza n'uyubaha ibyo ukora Imana nibinezeza Imana bizatuma n'abanzi bawe buzura nawe nuzezeza Imana nukora ibyiza nukora iby'Imana ishaka nushimwa n'Imana haranira gushimwa n'Imana haranira ku Imana yakwishimira mama haranira ku Imana yakureba neza haranira va muri bayo mafuti va muri byaha umuntu akora ibya ntabwo arama kandi ijambo ryarambwe ngo kuva mu byani ko kujijuka komeza iyo nzira watangiye ndakwinginze komeza uhanga amaso kuwiteka ibintu byose wifuza Imana irabifite ibyo itaraguha iracyabikubikiye kandi ntabwo Imana yaduha ibintu byose nyakunda kubwira abantu ngo Imana ntiyaduha ibintu byose hari ibyo iguhaye n'ibindi reka Imana umva ikunda gukuraho ibitwice igasigaza igituma dusenga ntabwo Imana ya umva ntabwo yabura gusigaza ikintu cyatuma uhora imbere ya ayo mama urya ntabwo ari kwikwanga ahubwo ibiguhaye byose ngenda ntongere kubuka Imana abana Imana yagiye ibintu byose batakibuka naho urusengero ruri ariko Imana Imana nuko si umuhanga ibyo bintu byose wifuza Imana izabiguha akazi ni Imana igatanga diplome ni Imana zitanga umva ukoze iminsi myinshi amafaranga yagushizeho uri gukorera perime ntayo urabona ariko ndagiye wizeze ku Imana igitanga perime ni wumvira Imana izayiguha nawe urabizi inzira imisozi umaze kuzamukura yizi ariko kubera kugenda ugenda ukebereza reka gukebereza guma mu nzira imwe Imana irashaka kuzakora uvuge ngo ni Imana ikoze haleluya Imana irashaka kuzakora uhagarara ubwire abantu ngo nabonye Imana ntabwo Imana igishaka kudushami ku ruhande ntabwo Imana igishaka ibindi bintu wishingikirizaho ntabwo Imana ishaka ngo wishingikirize ku bindi bintu oya Imana irashaka ngo nubona akazi izaguha akazi uvuge ngo nabonye Imana Imana irashaka ngo nigukorera ubukwe utazaba ngo nukora ngo byari bimeze gutya oya uzavuge ngo ni Imana ni Imana nabonye Imana ikora ubukwe abantu benshi Imana yakoreye ubukwe ntabwo babubonye wonyumva urabizi neza ko Imana igikora ubukwe urabizi neza ko Imana igitanga amazi igakura abantu mu bukode bakaruhuka kubakomangira buri kwezi urabizi neza ko Imana ifite ibintu Imana ifite ubutunzi nyemerera nyemerera wumvira Imana nari nkuzaniye message Imana yarambwiye ngo nze mbabwire ngo muyumvire ushaka kurama niyumvira Imana ushaka kubaho neza niyumvira Imana ushaka kuba mu buzima butamugoye niyumvira Imana abantu bagiye bumvira Imana bagiye babaho neza baguwe neza baguwe neza abantu bumvira Imana ongera ugaruke mama ongera ugaruke papa nyemerera urabizi warashayishije bihagije urabizi inzira waciyemo zitanogeye Imana urazizi ariko aka kanya ongera ugaruke garuka ku Mana ongera uce bugufi umve ko ibyo ukora byose Imana ibikureba uragenda ukabikora ukagaruka muri korali nago bazi ibyo ukora uragenda ukabikora ukagaruka kurumba ukongera ukayobora ariko nago babizi ariko Imana irashaka kuwongera ukayumvira kugira ngo uzarame Imana ituganze kandi tugirire neza bene data shuti z'umusaraba we wamenye Imana wowe uvuga kuzi Imana wowe ukora korera Imana wowe uvuga ubutumwa Imana irashaka uvuga ubutumwa ari kuyumvira Imana irashaka nguririmba ari kuyumvira Imana irashaka ngubwiriza ari kuyumvira Imana irashaka kugukoresha ari kuyumvira ntuzabwira abandi bantu ibintu udakora ntuzabwira abantu ubwira abantu ibyo ukora dufite ubuhamya dufite ibihamya ubu tugenda turi ubuhamya bugenda kuko twumviye Imana Imana igira ibyo dukorera Imana igira aho dukura hari ubuzima Imana yadukuyemo kubera kuyumvira turi mu bundi buzima ndagira ngo mbashishikarize ngo mwumvire Imana iyo niyo message nari mfite muri iki gitondo kubabwira ngo mwumvire Imana iyo umuntu yumviye Imana tasoni zimukora nubwo zaba zigiye kugukora habura gatoya Imana irazi kabisibanganya reka mbibutse ko ibintu bitumwaza ibintu bidutumwa bituma tumwara biba biri hafi tugendana nabyo ariko ntago tumwara kubera kumvira Imana irazi katugwanirira irazi katuvuganira mwongere mugarukira Imana mwumvira Imana nibwo muzabaho neza Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagirire neza murakoze cyane murakoze mukozi w'Imana Imana iguhe umugisha mbere yuko utarasoza ugiye gusengera abantu kuza kuyoborwa n'umwuka wera ijambo ryawe niryo ryatubatuye ijambo ryawe niryo ryadukuye mu byaha ijambo ryawe ni umucyo twarayumvise riratumurikira senge imitima yose aho yabiri hose yumvise iri jambo kugira ngo iri jambo ribamurikire kugira ngo iri jambo ribabere umucyo kugira ngo iri jambo ryawe bakura naho ribageza kugira ngo iri jambo Mana rigwire mu mitima yabo Uwiteka Imana ikomeye Imana y'amahoro Imana igira neza
riratubwiye ngo nitiba yumvira bakayikorera ngo bazamara imisi yabo baguwe neza bazamara imyaka yabo mu byishimo nyemerera umubyeyi yumvise iri jambo ashyire mu bukobwa ikiri jambo rimusaba nyemerera umugabo uryumvishe ashyire mu buryo bw'iri jambo rimusaba nyemerera umusore n'umukobwa baryumvise bashyire mu buryo bw'iri jambo ribasaba mwuka wera niwe mpamagaye kugira ngo agenderere imitima mwuka wera basure mwuka wera bagenderere umwuka wera yagendereye umwuka wera yageze ntabwo abantu bigira ibyigenge ahubwo bahumurizwa n'ijambo ryawe wowe iteka imana nongeye gusengera abantu bawe bababaye ufite ikibazo ababuze akazi ingo zasenyutse ababuze uko bagenza bafite abana babananiye bafite abana babuze ubwenge mu mashuri bafite abana batabumvira ndasenze kugira ngo uteke imana ugere muri izo ngo zose ukemure ibyo bibazo uhera wa Isiraheli ingo zananiranye ingo zitari guhuza ingo ziri gusenyuka muri iminsi gende wubake ingo zabera uhera wa Isiraheli buri wese abona ineza yawe buri wese abona umucyo wawe buri wese abona ikigo n'iri jambo mu izina rya Yesu Kristo turabizi neza kukuri imana itabeshya turabizi kutajya uhinduka turabizi kugira neza uhera wa Isiraheli turabizi mwami kukuri imana itagihemuka hembura abasore hembura abakobwa kubwira ijambo bongere bakumvire bave mu nzira zidatunganye bajye mu nzira zitunganye bongere bagukorere uwiteka imana kugukorera ni kimwe no kukumvira ni ikindi bakora ibishimwa nawe bakora ibishimwa nawe uhera wa Isiraheli uwiteka imana ikomeye data wa twese mwiza abari kwa muganga abarwaye indwara zananiranye iz'amayobera ababyeyi bagiye kubyara ababuze ibise aho hose ugereyo iki gitondo ndasenze uwiteka kugira ngo ineza yawe igere ku muntu wese wumvise iri jambo kandi ubahe guhindukira ubahe kukumvira uwiteka imana kandi nyiri ingabo umuntu uri bushyire mu bikorwa by'iri jambo haleluya umwereka ikimenyetso cy'ibyiza oh haleluya umucyo wawe ineza yawe bimugereho uwiteka imana nyiri ingabo urakoze tata shyigikirira ijambo ryawe uwiteka imana nyiri ingabo kandi uwera wa Isiraheli komeza ushyigikire yicanu uyishyigikire uyihe kumenyekana uyihe abaterankunga uyihe abakunzi benshi mu izina rya Yesu Kristo urakoze mwami kuri imana nziza urakoze kumva gusenga haleluya urakoze kuri imana igitwumva amanywa nijoro urakoze kuri imana igitugirira neza urakoze ineza yawe twarayibonye twabonye ibitangaza bitabarika twabonye uzura abarwayi twabonye utanga akazi twabonye ukura abantu mu bushomeri twabonye utanga ibyo kurya twabonye amaso yacu yabonye byinshi wakoze uwiteka imana urakoze urakarama ngaho shyigikira ijambo ryawe uwiteka imana kandi icyubahiro gikomeze kiganze mu bantu bawe ineza yawe ikomeze yamamare kuri twe izina ryawe niryubahwe amen amen reka tugushimire umukozi wawe tukubwenge imana igumugisha reka dushime n'umuntu yabanye natwe muri ikiganiro tukubwenge imana igumugisha reka dushime umuntu wakanze subscribe cyangwa koze sabone reka dushime umuntu ufata ibiganiro byacu akabisharinga tumubwire ngo imana igumugisha ikiganiro aho utaha shalom shalom singa everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuna negwa gusenga uzaneshwa senga.